Muraho neza, mbanje kubasuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Jerome Muhirwa, uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku isi n'ubugingo. Ese ni ukubera iki abantu dushyira isi imbere ntituyibaze ku hazaza h'ubugingo bwacu? Reka turebe uko Bibiliya itubwira mu gitabo cya Mariko 8:36. Kandi umuntu byamumara iki gutunga ibintu byose byo mu isi ariko akabura ubugingo bwe? Byakumarira iki gutunga ibintu byose by'isi ariko ukabura ubugingo bwawe? Byibazeho. Abantu benshi icyo babeshya nuko batareba igihe kirekire, bakareba igihe kigufi, ntibarebe kure. Bakibaza ko turi uyu mubiri babona aho kuba roho. Ibyo byose bituma abantu batamenya uko Imana umugambi wayo iri mu muntu yawupanze. Bivuze ngo abantu bibanda cyane bakizirika ku isi kurusha kumenya ijambo ry'Imana ngo basobanukirwe, barebe ko iby'isi bikenera, ariko reba ubugingo nyuma y'ubuzima uzabahe. Niyo mpamvu nguhamagarira nkubwirane, ihangane, utegereze kurusha uko Satani ategereza, kuko Satani arihangana agategereza. Nubasha gutegereza ukihangana kurusha uko Satani ategereza, nibwo uzanesha Satani. Nibyo bantu Satani aragushyiramo ibyo bintu, ategereze amezi 3, ategereze amezi 6, ategereze umwaka, ari gukomera. Nudategereze iminsi 5 gusa, cyumweru, iminsi 10, ukayoboka umurongo wa Satani, arabakonesha uko yagutegeye imbere. Satani we aragenda kugutegera imbere, aragushotora, akagushunaho, akakunosha, ukibwira ko ibintu uko ubibona kubera ko abenshi babyirukira ari byiza, nawe ukabyirukira. Kumbi Satani we yaguteza imbere yibuze umwaka umwe, imyaka 2 imbere. Ntabwo uzi ibintu kugupangira, kuko aragukora ibintu uyu munsi, nyuma y'imyaka 5, 10 agufitiye undi mugambi. Tegereza wihangane, urirukanswa n'iki? Ko Imana ntacyo uzayiburana, ntacyo uzaburana Imana. Ihangane, utegereze, usabe Imana igukomeze, kuko mu minsi mike ibi byose bigiye kujya hagaragara abantu n'ibya byo, imiborogo n'amarira azakwira ino si, sinzi aho bizakwira. Abwirwa benshi akumva bene yo. Gaturebe, tumaze kwibaza ngo ese ni iki ubutunzi bw'isi bwakumarira ukabura ubugingo bwawe? Wenda ashobora kuba mbivuga kubera ko nakijwe, nanjye ntarakizwa ntabwo nabyumvaga. Ntarakira agakiza ntabwo ari gushobora kumbwira ibintu nanjye ngo mbyumve. Ntarakira agakiza nanjye ibiriko byose mba narabyirukankiye. Ntarakira agakiza nanjye mba ndi nk'abandi bose. Ntarakira agakiza nanjye mbona ko ibyo abantu bavuga bose ari abasazi. Ntarakira agakiza nanjye ibyo abantu bose bavuga nti nayabo, n'ubuyobe, ni bya bindi byabo. Ariko ndakubwiye muntu ufite ubwenge utekereza, niboneye ukuboko kw'Imana, ibi ko ndabibona, tegereza, ukanguke, wihangane, uneshe umwanzi, kandi birashoboka. Ihangane, ibigeragezo bizaza, kandi Imana yadusezeranyije ko nitwihangana tugakurikiza amategeko yayo, ibigeragezo byose biri kuza ntaho bizagukura. Kuko mutabyishyira ntaho bizagukura. Ibigeragezo byiza n'iby'Imana ikunyuzamo, ariko ibigeragezo bibi ni bimwe wijyanamo. Wari wabona umuntu ujya kuroba ifi uyikangira aha ukayitegera hariya, sibyo? Kubera ko uzi ko nuyikanga aha ifi iri bwirukangire hariya, ujye kwitega hariya nyine uyifate. Aba nabo rero bari gukora ibintu by'isi barabizi. Aragukangira aha, wirukangira hariya, usange yagutezeyo, usanga yagutangatanze. Ariko ufashira ijambo ry'Imana
ukarisoma ntahari bukure ko ntashobora kugukanga, ntashobora no kwegera. Turebe rero abantu bazaza bakubwira ngo ni ukukurinda, ni ukubera umutekano wawe. Niba bakubwiye ngo ni ukubera kukurinda cyangwa umutekano wawe, uzamenya ahubwo ko ari ukugusenya no kukurangiza. Ibyanditswe niko bitubwira. Niwumva umuntu aje akubwira ngo nje gukora ibintu kubera umutekano wawe, kubera uburinzi bwawe, uzahunge, kuko uzahita umenya ko aje kugusenya. Umwanzi Satani n'igihe. Satani azi neza ko igihe afite kingana gutya ni gito. Niyo mpamvu akoresha imigambi yose ishobotse kugira ngo ako gahe gato afite agakoresha neza, kuko azi neza ko nta gushuka ko gusunika gutya urahita ugwa mu mutego muri rwa gakoco ahita gufata. Niyo mugambi. Umugambi rero wakoresha kugira ngo utsinze Satani n'ubuhe ni ukumenya ko azi neza ko igihe cyari gito, kandi agomba kugikoresha gusunika muri cya gihe gito ukinjiramo wese. Ariko nuvuga uti no, icyo gihe cyawe Satani ntabwo nkinjiyemo, ntabwo ndategereza hano maze ndebe ibara ry'ibyo bintu byawe uri gukora. Nzi neza ko Satani ntabwo azagushobora. Hano rero nakubwiye ngo birababaje kandi biteye agahinda kubona abantu bijyana mu ibagiro ubwabo. Bisubiremo, birababaje biteye n'agahinda kubona abantu bijyana mu ibagiro ubwabo, bazi neza kandi bareba neza ko Satani ari kubashuka. Birababaje, ariko nta kundi nyine. Imana niyo yonyine ivuga iti naguhaye ubwenge, nububura nanjye nzakwereka. Nkarangiza ngira nti ese ni iki cyatuma ukunda isi cyane kugira ngo ureke Imana yakuremye ikaguhanga? Ntuzakunda isi cyane ureke Imana maze ngurimbuke. Mbashimiye. Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.